byarangiye ahubwo ndi kurikodinga natangiye ahubwo kandi ntabwo ndi bwabye gitira Christmas is on the way. Hano kuri Ultimate Stories turabifuriza Christmas nziza cyane, sagira ibihe byiza. Aho naho ngo nge nibe no kuri fire gatuma winti igenda neza na Father Christmas bigenda neza. Uracyariho? I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year here at Ultimate Stories, aho ibintu byose tubibazanira mu buryo bwose bukenewe. No jokes, we are here working hard to give you great content. Ultimate Stories, major stories, exclusive non-politics. Nanjye njyenyine Modeste bazanira non-politics stories zibashimisha. Ni njyewe njyenyine, icyo kunywa kitabura ku birori. Munsange kuri TikTok, hasi mbafitiyeho muri description mbafitiyeho link yanjye yo kuri TikTok. Just come a direct message there, we can hook up and get to chat and have some good conversation that will make us become good friends. Once again, Merry Christmas, Happy New Year of 2026. Nizere ko tuzagirayo amahoro, mwese twese tumeze neza. Muze twicara hano kuri round table, kuri riziko rituzanira agashyuhe. Father Christmas akadusanga hano neza nta kibazo. Ibiko biri byose uyu mwaka ugomba kurangira neza. Aho uri n'umuryango yanyu mwese, atwara kano kanya mbifuriza Christmas nziza, mbifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire. Hano kuri Ultimate Stories dukora uko dushoboye tukabazanira ibintu bituma ubuzima bugenda neza, ibintu bituma dusobanukirwa ibintu byinshi, ibintu bituma tumenya ko isi igenda. Ndi hano gahoro nica hano kuri fireplace. I'm enjoying the Christmas break. Abantu bose mwavuye mu kazi muri kumwe n'imiryango yanyu kugira ngo murangize umwaka mwese, aho muri rwose ndabaha peace cyane. Kandi mwibuke gusharinga kugeza ino channel ku bantu mwese, abantu bose b'umuryango, ab'inshuti, mushobore kumfasha kuzamura iyi channel kugira ngo imenyekane, kuko ibintu mbashiraho ni ibintu by'ingirakamaro cyane, ni ibintu by'ubwenge, ni ibintu kandi by'ubuhanga, ibintu biba bifitiwe credibility, ntabwo ari ibintu duhubukira. Uraho wenda hari ikintu byakugezaho mu buzima, hari akantu kakugeraho wenda ukageraho ngaho ukavuga ariko cyane narayikurikiye, ibintu byavuyeho, hari ikintu namenye, hari ikintu waba waramenye, wanajya muri comment ukambwira ino channel yawe hari ibintu yamfashije gusobanukirwa. Kuko mfite description, hasi muri description mfiteyo link ya TikTok, aho wamaka direct message ari ibintu ushaka gusobanukirwa byinshi cyane. Ubu ngubu umeze nk'umuntu uri muri break, ni ibihe bya Christmas.
ntabwo ari ibintu byinshi ubundi gucamo cyane cyangwa mfite inkuru ihambaye. ubu ni nka kasamare mba ndimo hano mbereka ukuntu ubuzima buba bumeze hano. ibiganiro nagiye nkora hari ikintu waba warashoboye gusobanukirwa. Reka turangize umwaka twiyibutsa ibintu twaciyemo muri uyu mwaka, nimba hari ikintu cy'akamaro icyano yanjye yakumariye cyangwa hari ikintu navuzeho kikagira impact gikora ku buzima bwawe, wajya muri comment hasi ukanyandikira, cyangwa kuri TikTok kuko mfiteho link ya TikTok yakugeza kuri message. I will really appreciate that. Mugerageze gusharinga ino video muyihe inshuti n'abavandimwe. Munabibutse gukonsidaringa subscription kugira ngo natwe hano tugire ingufu zo kugira ibikorwa remezo komeza kubagezaho, gushaka inkuru zifite akamaro n'ibintu byinshi by'ubwenge byatuma umuntu asobanukirwa kimwe cyangwa ikindi bitewe n'uko ashaka kubaka ubuzima bwe, kuko nicyo Ultimate Stories hano ibereyeho. Birashaka kugira ngo izane ibintu by'ubwenge byinshi cyane ku buryo umuntu hari ikintu yakunguka, kuko nutwara umwanya wawe munini cyane wicaye urimo uratwumva cyangwa urimo uratureba gusa bikarangira. Turashaka ko hari ikintu wakunguka mu byo wumva cyangwa mu byo ubona. So ni ibintu dukorana ubuhanga cyane kandi dushyiraho umutima cyane kugira ngo abantu badukurikira hano hari ikintu kizima bavanamo. Ntabwo ari ibintu bya politike, ntabwo ari ibintu by'amatiku, ni ibintu byo kugira ngo twese ubuzima bwacu bugende neza, nta muntu dushoboye gushwana nawe kandi hari icyo ahubwo twunguye ku buzima bwabo. Yego, nanone ndongera kubashimira kuba mwafashe umwanya mugakomeza kureba, mugakomeza kudutega amatwi. Ndabashimira cyane. Ndabifuriza igihe cy'umwaka, kino gihe turimo cyo guhura n'abavandimwe n'inshuti, tukarangiza umwaka tukizihiza Noheli turi kumwe. Ndabifuriza ibihe byiza kandi mbifuriza gutangira umwaka mushyashya w'ibihumbi 2026 ari uw'amahirwe, ari imigisha kandi no kugera ku byo mwifuza. I believe twese dufite revolution dushaka gukora. Waba ufite yo kugira icyo wageraho cyangwa kureba ibyo washoboye kugeraho muri 2025, komerezaho. Ndabifuriza ibihe byiza n'umwaka mushya muhire. Tuzasubire nongeye kugaruka kuri Ultimate Stories. Yari njyewe Modeste Uwonzi, wansanga kuri TikTok Mode the Emperor, naho tugakomeza tukaganira ku bintu byinshi, tukareba ukuntu twakungurana byinshi. Ibihe byiza, mwirirwe, abandi muramuke, abandi aho muri hose, n'igihe byaterwa n'igihe murimo. Ndabifuza ibihe byiza. Bye bye.